Iki ni gute ushobora kumbwira ngo mwifashe muragenda mujye no gutegarega moto nta nisoni kuma umujinya wagaragaje arano wagira ngo ufite ikibazo mu nsabe iki ni kintu uri kumbwira wenda kuba yarabukwise nkamubwira nawe nkagira umujinya aho ngo none nakoze nani kandi namusagiraga n'imbabazi buri
namusabye imbabazi twiyunze no byakubwiye ati nabyigeze ambwira namusabye imbabazi twiyunze ariko nabi bintu mukagenda ukora amakosa ibaze nka papa wawe yumvishe ngo umwana wanjye yavunikiye mu Rwanda bamugonze kuri moto noneho bizongera ubwo urumvira umwakoze kuko byari byo ako twatekerezaga ko turi buhite twihuta tugahita tugaruka ikibazo rega ntabwo nanze kumusohoka na sister wawe simbyanze pe ni nabyiza ariko nibura musohoke hari umuntu ubizi ko mugiye katubire kuko ngo ndi kumva hari ikintu nyine muri komesha amahaga shara nacyo pe ntacyo rwonese namwangira iki saho naho katubire kandi kumva hari ikintu muri komesha ahubwo mami hari anari nashaka kujya mu kanya ntabwo ndi gutinze agira ngo utaza kugira ngo utaza kumbura wagiye hehe nakugiye kujya hehe wa mwana twiganye muri grade gatatu cyangwa mbere yuko njya muri romani na mama uramuzi bano batuye hano rwana hirya se eee kandi bafite abapeti b'imanga mfareka rero mbaze keva ahantu ari kuko si ubundi ujyanaga ari ngombwa ni hafi rwana eee murakunda iri wabo oke sawa utatinda oke gureka mbanze mbinge kugyaga ndagira sundi ariko kuvugana papa wawe wapi gusa twe twavuze ko ndi bumuvugishe n'umugore wanjye kugyaga sanga wagenda oke Kirari fashe kera aho rubi kwirizaga pe aho fite mama wanje rwose bakomba kubwira n'inzu zawe zo kwiriza ukora wicaye uririra uzi ko umva kubwira uzi ko umeze nka hantu hana niwe baza burira gusa ngakarira iminsi yose ngakaje ku kanisa kare nawe uzi uboroga umunsi wose ntaso n'uzugira mama we mbwira n'ukurutuma ariko reka nkwereka uzi ko uzurira sinzi hana gasi ndamubona ariko ukuntu uzurira uzi kurira kurusha hana simbizi wa reka nkubwire agahinda kazokwica ari mitu bibiri mukasu takoroheye azokwica kandi gana atakwica ako gahinda kazakurenza umusozi umva kubwire reka nkubwire inama sinjya numva ngo mwanyu ngo nyoko ngo yagiraga uburozi ngo yagiraga uburozi ngo bukomeye cyane ngo watambukaga ngo atambuka mu muhari wanyu wari usigaye wera kubera uburozi aho kugira ngo uzicwe n'agahinda cyangwa mukaso akwice yahureke ufate ko ubwo buruzi kera ubundi yawe ubusigiye rero nawe ukuntu uzugira agahinda umuntu aza yirirwa yijimye umunsi wose ubwo ni uburozi nyoko wagusigiye ufate kera wiyahure ariko kera nirinda azi ndabona uri mbazi ariko ubushonje wowe uzugira agahinda gusa ntiwonya no ku buruzi bwanyu kandi kuba uzanze reka kwereka kubu ukazanga reba nkuko buri gihe ndambuka kabuza kurarira ubu ndano ukitwa Xavier agatuzo kwita hana nkuru dupi hana kuko uzurira amanywa ijoro sasita ijoro kuko ndambuka ngakubonuri kongera gatambuka akagahinda kera bakanyamusa ukabonura kananduje ndarenze ndi yahuri kera ukugira ngo ni yahuri yahuri yarukijije hana mu maso ya mukeba we Jagambusi kena kumuzimba kamusebza Mungana umunga mita Umba kubwire Reka kubwire rero Hana harukuti imana yagize gukimugirira neza Nawe senga imana izakugirire neza Ariko izakugirira neza igukiza agahinda Ariko gata mwana urimo kuko we warajinze Turabona ukuntu wajinze ku myaka yawe Ntabwo ubona umwana Ariko imana izogukiza agahinda Inzu umwana bizonti izokunda warajinze gawa Warajinze Tureba nka kuriya Nyamwiziki warajinze hana yarakiri muto agira gahinda imana imuheza umwana imana namwe wambabarira byibura ukandika kakukubabarira ntubona kugejeje imyaka nk'iya Sara reka okay takibazo kuravuga ngo ndakuvuga ngo nikuvuga nabi tekereza ushikije imyaka nk'iya Sara Sara uziko wetanu bwo uzumenye abamarayika ngo bamare babasure ngo Sara yari ari mu gikoni ngatetse
bonuko ngo bara ngo babwira Abraham ngo mwakutanga kiki gihe ngo umugore wabaza batwite Sara yarafite imyaka 90 urumva yarasetse ngo akubisa gatwenge gataba nga nawe tekereza ikijinge kazi nkawe ikijinge nkawe ngo kizobza tuzopi beka pipipi ariko imana iza gukiza gahinda ariko nyamwe ntabwo nzajya ngira ikibazo cya mukaga tumeze kuri ya nawe uze yakugize gute kukubwira kujinze tujinze ke ubu ngiriye neza kwamenereza ko kandi ngo aya gahinda ziga bakajaga kumushonje kandi kandi abana afite akandi akira wa utuzanamira akira no kuri kwimana reka kukubwira uzi kintu kigutera gahinda umuntu utari yazagira umujinya mwinshi cyane kandi ukabije urumvaga inzara nayo kandi ngo kubukene ugabona umuntu afite ubukene ndafite ifaranga zo guhaha gucumba zose ngazagira bunabi rero bakubwiye zave fite agaceri nakurarishe ngiye kukaguheza nakuba ubukanye umare n'ubu uri kukarya kandi kera ariko irinda zira ndabona utanari kemeri imbeze mbakubwire rero nimara kukaguheza nawe urahita uja gutekaga ntamirimo ndibwongere gukora kuko nanje kera nakurarishe tuzi ukuntu mukaza aza kubera nabi uraje guteka ntagomba ngiteke ni konje nyine tekereza kumpeje konji kumuntu wakurarije izo kurya njyewe nta kibazo mfite cyo guteka nyamwe ariko base reka ngusabe njye ureka kumbwira ayo magambo mabi kubera ko n'ubundi oya ntakwiyahuraga ayo mpura nayo nagabanya ayihura nayo yuko warajinze nyine giwa warashatse wari kugira agahinda cyangwa bakaba baragutenga induka zarakana undi muto none kurangana na Sara uratekereza ngo wewe woje inguka wa umugabo wotwara umuntu wajinze nkawe yoboneka ariko kuzaraga ni ikibazo ase basi ikintu kureza uzajya urinda no kugira oya ntakugucuriraga warajinze kizinge kazi ngo basi ubangarinda zijyawe niba biduri ku nta kibazo nta kandi ngiye kuri impeze wari impeze ariko ngiye kukuzana uko gacenga uze kubikorera ndende zagera kuri hauteza hauteza nsuzugura kuko noyo guye kuko noyo guye nsuzugura Bakubwire inyama naziriye ariko harimo agahumuro k'inyama kera harimo n'isosi sejo utubwira ikibazo hanyuma gurangiza kurya pi ugenda kunkorera titwabisezeranye kera bona pete reka inzu zagahindaga Exagera! Follow me. Mukadata Ep3.
asekeve nk'ubu ngubu ko kuri he. Uziko nakererewe dore. Ibaze kweri ko do saa tanu zirageze pe. Shate buka vraiment n'ukuri hangana. Aho bayoje umva aho bageze boza ni barekera aho ngaho. Kaje sayuti. Mavuja, ndabona ufite umuneza mwinshi noneho uyu munsi mukuru kw'Imana. Ufite ifaranga. Sera mwe umwiki. Umwiki. Jewe mwa fanta, kamwa n'ubushera. Hari umugore uzuzenguruka n'injere kandi ubushera. Ngo kubera ngo abantu hantu dutuye ari abakirenga zayigurisha abakozi gusa. Azenguruka he? Azazunguruka yikoreye ikijere kandi ku mutwe kiri mu bushera tugenda tuvuye. Uyu ubigura ukabyinjiza amahano? Oya, mbimara ku muhanda kera. Ari yakwirenga. Gakaba ari gake abafite udufaranga duke. What do you want to do? Parabantu magash. Sinabishyuye se. Takibazo gasukwishurana. Ukunti ibintu byazagenze bibuka ko na ejo ndi nahashe koko. Kayiteka. Maze kwiteka mbaye numva ko isosi yakoze umunyu. Kaza numva ni gikeri neza neza. Wataga wari umve bimeze ko gikeri. Nyamwe gikire kimera ko. Mabondo cha kindi cyo mugishaka. Niko numva isosi imeze. Oya, I guess I'm kidding. Rowan, I keep a really watch to have a go for the weather when you became about free Rugatab Gubazo. How free are you, Chicago? Tab Gubazigans, no Kugira in your mind, in your mind, in your Kugira, to Zoga and Lazish. But I take a sauce yard, there are hungry. I can't be mad and Kera amaze kumvira sosi shaka makuru hari agakobwa kera bazanye gatoya kamari karamira ngo bazabaranga tuzaba mu Bushinwa zose uri inko uzumva ari gikeri umuceri wawe nsigaye nguteka tukuru mu Tanzania wo bayo mu Bushinwa uzi ubugari bwawo ngo ubucuma ni byo ndo gusa taki ese nyamwe ndakwizi nshobora no kuba muzi kuruta uko nyoko yakubyakuze gantabwo mwanapfuye tacu napfuye nabo wa nukugira ngo tazagutekera ngatekereza nimba inko kari gikire ngutekeye nk'ifi ifi ugasanga n'ikinzoka igahumura kisosi inzoka arukuta bakongomani baza bakayura inzoka ku muhanda kwaza wumva isosi imeze gutyo nje ndashaka ngo tupfe tupfe ariko harahandi ruguru Haru alimentation haba muzeyi mwiza nabonye asenga namubonye kuko ni saa ya sirimba ndavuga ngo njewe reka mbwire mabuja tujane duhindure gatuve mu Bashinwa tuge mu bantu bazi tuje mu bantu bacu takibazo alimentation bahenze riba ruguru iri hari ya ruguru gatakibazo sanga ugenda ndaza kujya musigira amafaranga ubwo nuza kujya gwara ndabizi wahara yubu ngo mabuja oya oya uku nyine turongera dusubira ibikere ibikeri cyangwa se tujye inzoka reka nkubwire mabuja hari ahantu dusigajemo iminsi ibiri tuyibaharire habe no gupfa gusa dushobora gupfa tugapfa gutya kandi niba tutari buryo inyama takibazo ndacumba ndashuma n'udushima ariko dushoboka pi nese ushaka ko bigenda gute ezi faranga nzijane yo nimara kuzijana yo nubundi hari iminsi ibiri twayibasigira baka ziranzoka zabo bagasigara na satani wabo kwe tukaja iraruguru mpezi faranga nje kwishura hari urumva ibyo shaka aho hari kibazo kera mabuja kera wansomeje kumukoba nyikumva uvuze aho vino iriya viningi bamukira ure chawe kumva kuntu bimeze uzugitere kandi si ibintu ujubimo sinumva ngo uhoragiye mu ntsenge si vino ntiba yandika muri bibira kera ariko nga nawe uzi umwaka keya tumanura habe na ku habe na busa gasinosoma usingiye gupfa aho mpeza ifaranga ga nigendere igihe ujye guteka ndaza kugushyiriraho
Hanyuma njye nabo ndurya no sasita. Murateka ibyanyu gusa. Oh, kwa zora koze mabura. Muginga sana ewe yesa arakora pe. Yanimye urubiti azinwe jewe ubu ngubu zosubira azongera mbone. Azombona kutangaza gusa. Tawe mabuja azombona kwitangaza kagisha gusa kama.